twongeye kubasuhuza mwebwe mukurikirana Is Music Rwanda. Uyu ni wa mwanya tujya tubagezaho amasomo atandukanye kandi twagiye tubona yuko ari meza cyane yagiye bagira umumaro. Kuri uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe icyo twakita dodiese turebe ni dodiese tugiye kwitaho cyane cyane mwaka kanya. Kuba impamvu nangiye gukomeza ku yandi manote ni uko hari andi ari rediese, ari fadiese, ari sordiese, ari radiese. Tuzi ko ubusanzwe mi na si na dizi zigira. Rero ni ryo somo tugiye kwitaho noneho turebe uburyo dushaka kuba twacuranga kugira ngo bibe byagenda neza cyane. Tuzi yuko do dieze tuyifata gutya, iyi ni re dieze. Hano tuba tugeze fa, fa dieze, sol dieze, la dieze, tukongera tukagera hano do cyangwa se tujya do dieze. Icyo nshobora kubereka kuba ngubu tugiye kwiga noneho kuri do dieze, turebe uburyo dushobora kuba twayikurikirana, turebe uburyo dushaka gucuranga bikagenda neza. Ndakwizeza yuko uri buze kubimenya kandi bikaza kugenda neza. Kurikirana iri somo rero, ndizera biri buze kugufasha kandi bikakugira umumaro mwinshi cyane. Okay, nkuko twari tumaze kubivuga tugiye kurebera noneho hamwe do dieze. Ikintu cya mbere umuntu akwiye kumenya ni iki ngiki. Muri do dieze ubundi urumva mbere twari twabonye amakode ariko tudashyizemo ama dieze. Ubungubu noneho turi gukoresha dieze, nizo tugiye kwigaho turebe. Hari do dieze, hari re dieze, mi na dieze igira, hakaza fa dieze, hakaza sol dieze, la dieze na si na dieze igira. Ubwo ikintu ukwiye gufata ni iki ngiki. Ugomba kumenya yuko do, do igira dieze, re ikagira dieze, mi na dieze igira, fa ikagira dieze, sol ikagira dieze, la ikagira dieze, noneho si nayo na dieze igira. Ubwo urumva binini niyo twavuga yuko ari mi na si zitagira dieze. Icyo ni ikintu ukwiye kumenya kuko kigufasha, kiragufasha kuba umucuranyi nk'igihe ushaka kuvuga ngo mi dieze, ntabwo bibaho. Umuntu ahita yumva yuko rwose utakurikiranye amasomo. Ok, tugiye kureba noneho, murabona hano muziki uyu murya wa kabiri ubundi nuko twabyize. Uyu wa mbere usoma mi, uyu ugasoma si, iyi ngiyi ugasoma sol, uyu ugasoma re, uyu ngiyi ugasoma la, uyu ugasoma mi. Noneho do dieze yacu tugiye kugendera kuri uyu murya wa kangahe? Tugiye kugendera kuko iya hafi twafatira hano kuri fret, hano kuri parti hano hafi, tugende ku murya wa kabiri tusuko usona si. Iyo dufashe hano aba ari do, niyo mpamvu tuhita dufata note gutyo. Noneho twagera hano ukahita uba iki? Ukahita uba do dieze. Noneho do dieze yacu ibyo tuyifata ni gutya. Tuyifata ubwo ikintu tugiye kwitoza ni ikindi kimeze gutya. Nze kuri fret ya mbere hano, muri fret ya mbere cyangwa se bar, nkaza kugafata imirya itatu. Aka gatoki noneho ka kabiri niko gafata itatu, aka ka gatatu kakaza kagafata hano muri fret ya kabiri, umurya wa kabiri ariwo wa ndo do dieze. Noneho hano tugafata umurya wa kane, hano tugafata umurya wa gatanu. Note yacu igasona gutya. Urumva ko ntabwo ari ibintu bigoye ko do yacu tuzi ko tuyifata gutya, ubundi ni nk'aho tuba twakabaye tuyifashe gutya. Ariko kubera nyine urabona hano haba harangiye, niyo mpamvu usanga rimwe tuba twifatira gutya kugira ngo byorohe. Ariko ubundi muri make ubundi twakayifashe gutya. Iyo uzamutse rero ugenda gutya, iyi ngiyi ikaba do dieze, iyi ngiyi ikaba re, re dieze, tuzagenda tubibona. Urumva uko ayo ni amakode ari repetitive niko tuyita. Usanga wenda uko nayifata hano niyo nzamutse, ariko nshobora kuyifata kimwe nuko nshobora gufata. Ni urugero nkafata gutya, izi kode dufata zo muri fa twabonye ari repetitive, nshobora gufata gutya nongera gutya gukomeza gutyo. Urumva ni utuntu umuntu aba akwiye kumenya akamenya ku buryo bimworohera, niyo wenda ari n'andi tubigenda tubona. Noneho iyi do dieze yacu tugira icyo bita amakoro ari dukoresha muri progressive progression. Tuba dukora n'ubundi urumva tuba dufite ni tugiramo majeri twifashisha kugira dukore melodike wenda turi gucuranya muri do dieze. Ubwo muzi ko ari 4m na 5m, ibyo nibyo tureba. Noneho ubwo turere tubona 4m yayo aba ari fa dieze. Fa dieze ubwayo tushobora kuyifata gutya.
ufata gutya urumva ko byose bishoboka noneho cinquième yayo tuhita dufata sol dièse niyo tujya dufata urabona ko uko nafata fa dièse the same nuko nafata sol dièse kimwe nuko nshaka gufata fa dièse hano sol dièse nkayifatira hano ibi byose birashoboka ibyo ni ibintu bisaba ko ugomba kugenda umenya ngo ahantu nshaka gufatira note wenda do dièse hano atandukanye ibyo ni ibintu ukwiye kumenya akantu kazajya kakorera ku buryo wagenda ubibara ni gute tuvuge wenda ntiyaduhereye ku uyu murya wa hano wa kabiri wa mbere tuzi ko usoma mi iyo mfashe hano fa fa dièse sol sol dièse nagenda nzamuka paka igenda ibugerere kuri do dièse cyangwa se nkaza hano uri gusomara la dièse si do do dièse urabona nkaho ngaho ko mfashe do dièse kodi yo nafatira ni yingi ino abari do dièse urumva cha gukora 1 4 5 1 1 5 4 1 urabona ko uburyo tujya tuyifata ari ibintu bishaka kugufasha bikakorera cyane cyane noneho tugiye kureba noneho izindi minor zazo twifashisha izindi minor mu nzi yuko uburyo tubikora tureba dièse tukareba troisième tukareba naki na sixième izo ngizo ziba ziri minor icyo ni ikintu ubukwiye kumenya ko ngo première quatrième cinquième ziba ari majeur noneho quatrième dièse troisième na sixième izo ngizo zikaba ziri iki tukabona yuko ziba ziri minor ok hano noneho urabona dufite do dièse yacu hano dièse aba ari iyi ngiyi niyo tuyita re dièse mineur troisième yita iba fa mineur sixième noneho ikahita iba la dièse mineur kimwe n'uko la dièse urumva mfashe hano la dièse mineur abi fate gutyo urumva premier muri kubona uburyo nshaka kuyifata iyi ni premier deuxième troisième quatrième cinquième sixième urabona ko utu tuntu twose uburyo nshaka kudufata atari ibintu bigoye cyane icyo tuba dukeneye none ni practice tukamenya ngo ni gute nshaka kubikora ni gute bishaka kugenda ku buryo aba ari ibintu bishaka kunyorohera urabona ngo tuvuge mfite wenda premier sixième troisième quatrième premier sixième troisième quatrième uzavanga izahera wenda ngo duhere muri gusagwe da ihereye muri rimwe ntago indirimbo ari ihame ko nubwo principal ishobora kuba wenda ari rimwe ari ryo dièse ntago ari ihame ko izahera muri noza muri rimwe kuko nshobora no guhera wenda kabiri kabiri nkajya gatandatu nkajya rimwe nshaka gukoresha do dièse ya hano cyangwa nka
kugagora icyo nakita ko ukiga ama progression menshi atandukanye ko gucuranga kintu kibanga kiba kirimo buri umuntu akwiye kumenya no kumenya ngo sine yancuranze umuntu wo kuririmba twagendana kuko nicyo kigenzi kiba kirimo bisaba ngo rero ibintu byose ukora wite kumenya ngo nyandi gucuranga bigenda gutya nyandi kuririmba umuntu uririmba ari kuva ha akajya kuko ni ibintu ugomba kwituza wakumva n'indirimbo ukaba yatwendana urugero uyu muntu ari muri rimwe ari muri kabiri ari muri gatatu utuntu umutwe ukajya utwitoza kuko turafashe cyane cyane tuvuge wenda nshobora gukora progression wenda nahera wenda gatandatu najya kane najya rimwe kugerageza noneho iki ni kintu buri bukwiye kwitoza kindi kujya umenyera amakode nyine ugomba no kujya wiga style nyine zigiye zitandukanye wenda ukiga marege wenda zuko turagufasha cyane cyane mu myitorezo umuntu abakora kumenyera nyine noneho ikindi kintu buriya cy'ingenzi umuntu abakwiye kwitaho cyane cyane kuko iyo uri kuri gucuranga biba byiza iyo wumva ukamenya ngo igihe abantu bari kuririmbiramo ni iki ngiki kuguhindura ibihe nimva waguhindura ibihe ni progression kuko ushaka nakunenda cyangwa kuba ndi gucuranga umuntu akaririmba undi akajya kajya gatanu kandi usaba umuntu yigi ari kuririmba akajya fo icyo rero usanga ari cyo kintu umuntu akwiye kwitoza cyane kuko gucuranga kumenya gufata amakode ntabwo ari ibintu bigoye ariko kumenya ngo ese nyuma yo kumenya gufata amakode ni gute nzayakoresha usanga ari byo bigora abantu cyane cyane ibyo rero ni ibintu bisaba ko umuntu aba yitoza wajya wumva n'indirimbo kibaza ari kujya hamwe ukore n'abivuze n'ubundi ari kujya ha ari kujya ibyo ni ibintu bishaka kugufasha ukamenya uburyo ushobora kuba wacuranga neza noneho icyo tugiye gukora tugiye kurebera hamwe noneho tumenye ngo tumaze kumenya do dies tumaze kuyimetrize kuko twayibonye ukagerageza gukora utwakompa nyuma dutandukanye ukimagina wowe kabaye tuyenda ngiye gukora rimwe gatatu kane gatandatu gatanu tuvuge rimwe gatatu gatandatu gatanu ko practice zigufasha kumenya zigufasha kumenya kuko nabo n'ababimenye bose ntabwo ari ibintu bavukanye nk'akagiye guca intege ni uko umuntu akora akamenya uburyo ashaka gukora byinshi cyane bitandukanye ndizera ibi ngibi twamaze kubifata icyo ugerageza noneho gukora utwakompa nyuma dutandukanye ibintu bitandukanye ukamenya wenda gukora rimwe five four bagira five turabashimiye mwebwe mu bashoboye gukurikirana iri somo ndizera nk'uko natangiye mbivuga yuko ribagira umumaro ndizera ubu ngubu ubashije kuribona nagiye mbaha inama nyinshi zo kujya mujye mukora practice kugira ngo umuntu agerageze uburyo bwose bushoboka iyo ukoze neza kandi ugakora cyane ntekereza yo kugira umusaruro mwiza cyane birenze uko wabitekerezaga rero ukomeze gukora subscribe ku muntu wenda utarayikora niko nabivuga kandi nawe wayikoze ujye uduha ka like tuba tugakeneye ushyireho ka comment burya ni byiza kwerekana nyine feeling zawe biba ari byiza cyane kuko bitugira umumaro bituma n'umuntu bimumotiva cyane cyane ibi ngibi umuntu akora akaba abantu barabikunda cyane cyane bigatuma bimumotiva kugira ngo akomeze kugerageza unasharinge kuri bagenzi bawe kuko hari abantu benshi cyane baba batafite amahirwe yo kuba bakaccessinga kuri YouTube cyangwa se ngo babone
ayo masomo ariko nkaho wagize amahirwe yo kuyabona nzi ko ari abantu benshi baba bikeneye wagiye bashyaringa noneho ukabahiriza nabo bakiga bakagira ubumenyi bamenya ntekereza ko ari ibintu bishobora kutugirira umumaro kandi bikadufasha cyane ndagushimiye rero tuze gukomezanya no ku yandi masomo azakurikira urakoze cyane.